Shalom shalom, ndabasuhuza mwese aho muri, ndongeye gushimira Umwami Imana we yongeye kumpa kano kanya ko kongera gusangira ijambo ryayo namwe, ni ukuri kano kanya ndagashimira Imana nanjye. Nizere ko mwese aho muri mukomeye kandi Imana ishimwe cyane ko ikibarinze. Reka nsenge niragize amaboko y'Imana mbere yuko nsoma ijambo ry'Imana. Data wa twese uri mu ijuru, ndabagushimiye ko muri kano kanya wongeye kumpa, Mwami uhabwe icyubahiro. Nyagasani ndakwinginze kugira ngo ubane nanje muri byose, unshoboze muri byose Mwami, ntaba ari jye mvuga, ahubwo abe ari wowe uvugira muri jyewe Nyagasani. Mwuka wera ndaguhamagaye kugira ngo uze unyobore muri byose, kuva ku ntango kugeza ku musozo, udusobanurire ubwiru buri muri kino gitabo cyahumekewemo n'Umwuka wera, ni mu izina rya Yesu Kristo mbisabye, amen amen. Rero ndifuza gusangira namwe akaririmbo nkunda nk'uko nsanzwe mbikora, nkunda kuririmba cyane cyane iyo nsenga biranezera cyane. Reka dusangire kano karirimbo, uno munsi ntabwo ari jye ndirimba jyenyine, ndashaka kuririmbana n'uyu mugabo uririmba indirimbo yo guhimbaza. Alléluia. Il a reçu le nom au-dessus de tout nom. Fléchis genoux et adore. Il a reçu le nom au-dessus de tout nom. Il a reçu le nom au-dessus de tout nom. Tout genou fléchira lorsqu'on parlera de l'agneau. Et tout genou fléchira lorsqu'on parlera de l'agneau. Oh, il a reçu le nom au-dessus de tout nom. Il a reçu le nom qui surpasse tout autre nom. Et tout genou fléchira lorsqu'on parlera de l'agneau. Et toute langue confessera que Jésus a vécu le tombeau. Oh, oh, adorons Jésus, élevons son nom. Oui, adorons Jésus, élevons son nom. Oui, adorons Jésus, élevons son nom. Adorons Jésus, élevons son nom. Adorons. Dieu est bon. Alléluia. Oui, Dieu est bon. Alléluia. Oui, Dieu est bon. Haleluya. Est bon. Haleluya. Oh, Dieu est bon. Alléluia. Mon Dieu est bon. Oh, Dieu est bon. Oh, mon Dieu est bon. Il m'a sauvé. C'est lui qui m'a racheté. Oui, Dieu est bon. Mon Dieu est bon. Oh, mon Dieu est bon. Papa Yahvé est bon. Oh, Adonai, il est bon. Mon Dieu est bon. Oh, il m'a sauvé. Alléluia. De tout péché. Celui qui m'a racheté. Je chante qu'il est bon. Dieu est bon pour toi. Et Amen, amen. Yesu ashimwe cyane. Kano karirimbo karavuga ukuntu Imana ari nziza, karavuga ukuntu Yesu yatsinze agahabwa izina riruta andi mazina yose. Mbese ni akaririmbo gasingiza Umwami wacu Yesu Kristo, ukuntu adukunda, urukundo rurenze uko umwana w'umuntu afite kubitekereza. Izina ry'Uwiteka rihabwe icyubahiro. Haleluya, amen. Reka twinjire mu ijambo ry'Imana. Tugeze mu Itangiriro 27, kuva ku gice cya mbere kugeza ku gice cya 40, niho turi busome uno munsi. Kino gisomwa cy'uno munsi kiraba kirekireho gato, ariko ni ku mpamvu y'uko kigomba gutanga insobanuro zikwiriye. Dusome mu ijambo ry'Imana, dusome mu izina rya Yesu Kristo. Rebeka yoshya Yakobo kuriganya se. Isaka ashaje, amaso ye amaze kuba ibirorirori, ahamagara imfura ye Esawu ati: "Mwana wanjye." Aritaba ati: "Karame." Aramubwira ati: "Dore ndi umusaza, sinzi igihe nzapfira. None ndakwinginze, enda ibyo uhigisha ikirimba cyawe n'umuheto wawe, ujye mu ishyamba umpigireyo umuhigo, untekere inyama ziryoshye nk'izo nkunda, uzinzanire nzirye mbone kuguhesha umugisha ntarapfa." Rebeka yumva Isaka abwira umwana we Esawu. Esawu ajya mu ishyamba guhiga ngo ahigurire se umuhigo. Rebeka abwira Yakobo umwana we ati: "Numvise so abwira Esawu mwene so ati: 'Mpigurira umuhigo, untekere inyama ziryoshye nzirye, nguheshereze umugisha mu maso y'Uwiteka ntarapfa.' Nuko none mwana wanjye, wumvire ibyo ngiye kugutegeka. Jya mu mukumbi unzanire abana b'ihene beza babiri, nanjye ndabatekera so babe inyama ziryoshye zimeze nk'izo akunda. Nawe uzishyire so azirye, aguheshe umugisha atarapfa." Yakobo asubiza Rebeka nyina ati: "Dore Esawu mukuru wanjye ni icyoya, jyeweho umubiri wanjye ni umurembe. Ahari data yankorakora akamenya ko ndi umuriganya, nkizanira umuvumo mu cyimbo cy'umugisha." Nyina aramubwira ati: Mwana wanjye, umuvumo wawe abe ari jye ubaho. Nyumvira gusa, ugende uzinzanire. Aragenda arazizana aziha nyina. Nyina ateka inyama ziryoshye nk'izo se akunda. Rebeka yenda imyambaro myiza ya Esawu imfura ye, iyo yari afite mu nzu, ayambika Yakobo umuhererezi. Kandi ashyira impu z'abo bana b'ihene ku bikonjo bye no ku ijosi rye aharembekereye. Aha umwana we Yakobo za nyama ziryoshye yatetse n'umutsima yavuze. Yakobo ahabwa umugisha na se. Ajya aho se ari, aramuhamagara ati: "Data." Aritaba ati: "Ndakwitaba." "Uri nde, mwana wanjye?" Yakobo asubiza se ati: "Ndi imfura yawe Esawu, nkoze ibyo wantegetse. Ndakwinginze byuka urye ku muhigo wanjye, kugira ngo umpeshe umugisha." Isaka abaza umwana we ati: "Ni iki kiwukubonesheje vuba utyo, mwana wanjye?" Aramusubiza ati: "Ni uko Uwiteka Imana yawe impaye ishya." Isaka abwira Yakobo ati: "Mwana wanjye, igira hino ndakwinginze, ngukorakore menye yuko uri umwana wanjye Esawu koko, cyangwa ko utari we." Yakobo yegera Isaka se aramukorakora, aravuga ati: "Ijwi ni irya Yakobo, ariko ibikonjo ni ibya Esawu." Ntiyamenya uwo ari we, kuko ibikonjo bye biriho ubwoya nk'ibya mukuru we Esawu. Nuko amuhesha umugisha. Aramubaza ati: "Uri umwana wanjye Esawu koko?" Aramusubiza ati: "Ndi we." Aramubwira ati: "Wunyegereze nanjye ndye ku muhigo w'umwana wanjye, kugira ngo nguheshe umugisha." Arawumwegereza ararya, amuzanira vino ashozaho. Se Isaka aramubwira ati: "Mwana wanjye, nyegera unsome." Aramwegera aramusoma, yumva impumuro y'imyambaro ye, amuhesha umugisha ati: "Impumuro y'umwana wanjye imeze nk'iy'umurima Uwiteka yahaye umugisha. Nuko Imana iguhe ku kime kiva mu ijuru no ku mwero w'ubutaka, n'imyaka y'impeke myinshi na vino nyinshi. Amoko agukorere, amahanga akwikubite imbere. Utware bene so, bene nyoko bakwikubite imbere, uzakuvuma wese avumwe, uzakwifuriza umugisha wese awuhabwe." Esawu asabana amarira umugisha. Isaka arangije guhesha Yakobo umugisha, Yakobo akiva mu maso ya Isaka se, Esawu mukuru we arahiguka. Nawe ateka inyama ziryoshye azizanira se. Abwira se ati: "Data, byuka urye ku muhigo w'umwana wawe, kugira ngo umpeshe umugisha." Isaka se aramubaza ati: "Uri nde?" Aramusubiza ati: "Ndi umwana wawe w'imfura Esawu." Isaka ahinda umushyitsi mwinshi cyane ati: "Ni nde wahize umuhigo akawunzanira, nkaba nariye kuri byose utaraza, nkamuhesha umugisha? Kandi koko azanawuhabwa." Esawu yumvise amagambo ya se, aboroga umuborogo mwinshi w'umunyamubabaro, abwira se ati: "Jye nanjye mpesha umugisha data wambyaye." Aramusubiza ati: "Murumuna wawe yazanye uburiganya, yiba umugisha wawe." Aramubwira ati: "Yakobo ni Yakobo koko, izina ni ryo muntu. Ubu ni ubwa kabiri andiganya. Yankuyeho ubutware, dore none ankuyeho n'umugisha." Arongera Aramubaza ati: "Nta mugisha wansigiye?" Isaka asubiza Esawu ati: "Dore namuhaye kugutwara na bene se bose nabamuhaye kuba abagaragu be, kandi namugaburiye vino n'imyaka y'impeke. Nagukorera iki, mwana wanjye?" Esawu abaza se ati: "Nta mugisha n'umwe usigaranye, data? Jye nanjye mpesha umugisha data." Esawu araturika ararira. Isaka se aramusubiza ati: "Ubuturo bwawe buzaba kure y'umwero w'ubutaka, buzaba kure y'ikime kiva mu ijuru. Inkota yawe niyo izakubeshaho, kandi uzakorera murumuna wawe, kandi nugoma uzikuraho uburetwa yagushyizeho." Iri ni ijambo ry'Imana, amen. Bakunzi b'ijambo ry'Imana, murumva ukuntu kino gisomwa kibabaje, kirababaje. Mwumvise ukuntu abavukanyi Yakobo na Esawu byabagendekeye. Isaka na Rebeka Imana yabahaye impanga, murabyibuka ku bisomwa twasomye ubushize, ibaha impanga. Esawu aza ari gakuru, Yakobo nawe avuka ari gato gatoya, mbamere ko babyita. Rero igihe imyaka yaragiye n'indi irashyira, Isaka twabyumvise ko Isaka yari ageze mu zabukuru, mbese arashaje, yarashaje cyane ku buryo n'amaso ye ataba akireba neza, ntiyarabashaga kureba neza, amaso ye mbese yari ameze nk'impumyi. Rero Isaka yumvise igihe cye cyo gutanga kigiye kugera, aravuga ati: "Ubu harageze ko ndaga abana banjye, mbaraga mbaheshe umugisha." Kuko mu Bisirayeli umwana w'imfura niwe nyine ubundi niwe waragwaga, niwe se yaragaga ubutware n'ibiki. Umwana w'imfura niwe baragaga ubutware, ni uko nguko byari bimeze. Rero Isaka bimubera ibintu bisanzwe, nta n'icyo, mbese nuko byari bimeze. Ahamagara Esawu nk'uko mwabyumvise, aravuga ati: "Mwana wanjye jya kumpigira, hanyuma harageze nk'umugisha, igihe kirageze." Ni ukuri umwana yumviye se, yabikoze nk'uko se yamutegetse, ariko ibintu byaje kumera ukundi kundi. Yakobo murumuna we yaramuriganije, ariko nawe yohejwe na nyina nk'uko twabyumvise. Iki gisomwa nk'uko tubyumva ni ikintu kibabaje cyane, mbese giteye agahinda kuri Esawu wari gakuru, wanyazwe ubutware na Yakobo kubera kuriganya. Biragaragara ko nyina wabo yakundaga Yakobo kurenza Esawu. Nyina wababyaye yumvaga ko Yakobo ari we ukwiriye ubwo butware, Esawu atabukwiriye. Ku mpamvu ze wenda Yakobo yari wa mwana umwumvira, yabaga wa mwana wamubaga iruhande akamufasha uturimo, rero bigatuma nyina yumva amwifuriza ko kabisa ko yaba umukuru. yahabwa iyo migisha y'ubukuru. Rero biba ngombwa ko nyina wabo akoresha uburiganya, abwira umuhungu wiwe kuriganya, mbega kubeshya. We na nyina bakora ibintu, hanyuma birangira nk'uko twabyumvise, Yakobo ahawe umugisha w'ubukuru na Esawu mbese agiye amaramasa mbese, kandi yakoze neza nk'uko papa we yamubwiye, ariko ibintu biranga bimera kuriya. Ni histoire ibabaje cyane. Rero nk'uko byari bimeze, umuntu ashobora gutekereza ati ese bishoboka gute? Bishoboka gute ko umuntu umugisha w'undi bawuriganya? Bishoboka gute ko umugisha wari wagenewe Esawu, Yakobo agakoresha uburiganya bigashoboka? Byarashobotse kuko icyo umubyeyi yatuye aba yamaze kucyatura. Ababyeyi dufite ubutware ku bana twabyaye, dufite otorite ku bana twabyaye. Ubwo butware ni ubw'Imana yaduhaye, ni ubw'Imana yahaye ababyeyi bose. Niyo mpamvu mu mategeko y'Imana handitse ko abana bagomba kugamburukira ababyeyi babo. Iyo batagamburukiye ababyeyi babo bibazanira umuvumo. Urumva ko ababyeyi Imana yabahaye ubutware ku bana babo. Umubyeyi yaturiye neza ikintu umwana wiwe kimubaho. Umubyeyi yaturiye ikintu kibi umwana wiwe nabwo kimubaho. Urumva iyo otorite Imana yahaye ababyeyi ku bana babo ukuntu imeze. Ni otorite inini cyane. N'abana rero, n'abana usanga basuzugura ababyeyi, ugasanga nyine bararenga kuri iryo tegeko, barasuzugura ababyeyi, barafata n'ababyeyi, nyine babikururiyeho umuvumo. Nta nubwo baramba. Abana batumvira ababyeyi babo ntabwo baramba kuri iyi si. Mwumve ukuntu ubukuru bw'ababyeyi ari ubukuru bukomeye. Otorite Imana yambitse ababyeyi ukuntu ikomeye. Rero kuri ubwo mpamvu ko nubwo byari ibintu by'uburiganya bitari byo, ariko kuko Isaka yaturiye umugisha Yakobo, mbese yamwaturiye gukira, amwaturira kuba umutware, amwaturira gutegeka bene se, amwaturira ko uzigera amuvuma azavumwa, amwaturira ko uzigera uzahesha imigisha Yakobo nawe azayihabwa. Mbese uko nyine iyo niyo migisha Isaka yahaye Yakobo. Nubwo atari Esawu, we yibwira ko ari Esawu ariko yari Yakobo, ariko ko yari yamaze kubyatura byabaye uko nyine. Hanyuma undi nawe Gakuru atashye ararira araboroga, avuga ati ibi byambayeho ni ibiki? Data, data, jyewe ntabwo wampesha umugisha, jyewe ntacyo wansigarije bambe. Ariko ni ibintu byari birababaje cyane kubyumva. Yabwiye umuhungu we, mbese aramubwira ati mbese nababwira ko yamwaturiye ubukene nk'uko mwabyumvise. Icyo se yamwaturiye, yamwaturiyeho ubukene, imiruho y'ubukene niyo yaturiyeho Esawu. Amwaturiraho ko nyine ko yari yamaze no kubivuga, amwaturira ko Yakobo azamutegeka gatoya, azamutegeka. Urumva ni ibintu ibyo ngibyo byose Isaka yabwiraga umuhungu we, nta mugisha warimo, nta mugisha warimo, yari imibabaro gusa. Amwaturiraho ko azatungwa n'inkota ye. Urumva ko yamwaturiyeho ko azahora mu bintu by'intambara. Fata ubukene ugerekeho guhora urwana mu ntambara, uhora uri mu bintu by'ibi, mbese ni ibintu bibi cyane. No guhora uri umuretwa wa murumuna wawe, mbese nta kintu cyiza, nta kintu cyiza Esawu yakuyemo. Ariko nuko nguko byari byagomba kumera, nuko nguko byari byagomba kumera, nta kuntu Esawu yari kwigenza kundi uretse ko yagize umujinya, yarakaye akarira. Ubukurikira tuzakomeza dusome uko byagenze. Murumva rero ko ari ngombwa ko abana, uretse n'umwana gusa, umuntu uwo ari we wese ugifite ababyeyi abubaha, ko kubasuzugura n'umuvumo. Gusuzugura ababyeyi cyangwa se ugifite wenda n'umubyeyi umwe gusa, umufate neza, umubungabunge, kuko umubyeyi afite otorite ku mwana we, nubwo umwana we yaba yarakuze, umubyeyi agomba kubaha ababyeyi biwe akababungabunga. Bambe abana bagomba kubaha ababyeyi babo bakababungabunga, bakabubaha, kuko iyo bitabaye gutyo baba bikururiye imivumo, kandi nta nubwo baramba no kuri iyi si. Hanyuma n'ibyerekeranye byo kwatura, kwaturiraho abana ibintu, akenshi abana bafite gukora ibintu byo gukubagana, cyangwa se umubyeyi gusa afitiye umujinya umwana we, cyangwa ndabyita umwana we, wenda n'umwana ufite imyaka 30, ariko aba ari umwana we uko bimeze kose. Ati we ntacyo uzavamo, mbese akamwaturira ibintu by'imivumo kubera umujinya. Ibyo bintu nk'ababyeyi tugomba kubyitondera, tugomba kubyitondera, tukaturira abana bacu ibyiza, tukabaturiraho imigisha, mbese tukabaturiraho ibyiza byose, kuko iyo mivumo tubaturiraho iyo ngiyo iragenda ikabafata. Ni ibintu biri danjere cyane. Ibyo no tugomba kubyitondera. Umuntu wese uzi ko afite umwana, afite abana, mbese ni ukubaturiraho imigisha, ni ukwirinda ikintu cyagutera umujinya uri umubyeyi, ukabwira nabi umwana wawe ikijambo kibi, ibyo bijambo byose biragenda bikazakora kuri wa mwana wawe, amaherezo bikaba impamo. Hari benshi batabyemera ko amagambo ari amagambo, ariko amagambo ararema. Imana yaturemanye agasho kayo, turi udupeti Dieu, icyo twatuye kiraba. Niyo ari n'ikintu kibi nacyo kiraba. Rero abantu basobanukiwe baranetraliza aya magambo yose yavuzwe, kuko hari ibigambo nk'abantu bashobora gutongerera umuntu, bakagutongerera ibigambo. Wenda n'abanzi bawe, wenda n'abakugira amashyari, wenda n'iki, ibijambo byose, nk'umuntu w'umukristo uzi gusenga, ni ukubinetraliza mu izina rya Yesu Kristo, ukanetraliza amagambo yose yakuvuzweho mu buzima bwawe mabi, ukayaburizamo ubusa mu izina rya Yesu Kristo, kuko ibyo bijambo byose bizunguruka mu kirere bivugwa, ntubuzi abantu babivuze, ntubuzi ngo byavuzwe sangapi, ariko ibyo bijambo byose ni ukwiga kubinetraliza kugira ngo ntibigafate ubuzima bwacu, ntibigafate ubuzima bw'abana bacu. Mbese ni ukwiga kumenya gusenga, uburyo bwo gusenga, tugafata mpiri amajambo yose mabi yavuzwe mu buzima bwacu, akaba sans effet. Bene data, ndumva ngarukirije aho ngaho. Ni ukuri Nyagasani akomeze atwigishe, akomeze aduhugure kugira ngo tubashe kumva ijambo ryayo, kugira ngo tubashe guhugurwa. Ijambo ry'Imana rihora ari ijambo ry'Imana, ntacyo umuntu ashobora kurihindura cyangwa kuryongeraho. Tugomba gusa twege kurigenderamo no kuyoborwa na Mwuka Wera utubwiriza icyo iryo jambo rishaka kutubwira. Nyagasani abane namwe, Mwuka Wera akomeze abaganirize ibyo ntabaganirije. Amahoro y'Imana abane namwe mwese aho muri. Tuzongera dusubire, Uwiteka nabinyemerera. Shalom, shalom.